Fred yabuze ubwabumbura umunwa ngo avuge, abura ubwatera intambwe ngo agende, ahita amera nk'ikibumbano giteretse ahantu. Uriya mwana ntabwo umugaburira uko bikwiye, kandi nkurikije ibiganza bye ushobora kuba umukoresha imirimo ivunanye. Wenda sinzi neza uko umufata, gusa uriya mwana umwitaho nk'uwawe, kandi uko bisa kose nyina aracyariho kandi azagaruka amaherezo. Ndiho igice cya 8. Fred yabuze ubwabumbura umunwa ngo avuge, abura ubwatera intambwe ngo agende, ahita amera nk'ikibumbano giteretse ahantu. Umwuka watangiye kumubana muke, gusa akomeza ahagaze. Nuko mama Keza ahita amukanga cyane amubwira ati ngaho mva mu maso ugende, ube ugira imirimo ukora kandi ntuzongere gukora amakosa. Niwongera nzagukurikiza so. Mama Keza yahise agenda, ariko Fred agihagaze kwa kundi. Nuko ageze imbere ajya kumva yumva ikintu kiguye hasi, arebye abona ni Fred. Yahise aziruka atangira kumuhamagara, ubwoba buramwica abura uko abigenza. Nuko ahamagara Keza, ariko Keza yari yagiye ku ishuri. Yatangiye kubwira Fred n'ubwoba bwinshi ati wa mwana we, ibi ni ibiki bikubayeho? Ibi ni ibiki uri kwigira koko? Mama Keza yabuze aho akwirwa, nuko abateruye Fred amujyana mu nzu ku gitanda aramuryamisha, nuko ahita yiruka azana amazi arayamunywesha, andi ayamusuka ku mutwe atangira kumuhungiza. Umutima we wari uri gutera cyane yibaza ibyabaye kuri Fred n'ibyaba aramutse agize ikibazo. Yari ari kwibwira muri we ati Mana yanjye, noneho nkoze ibiki? Yego uyu mwana mba mwihoreraho kuko nyina yatwaye umutima w'umugabo wanjye, gusa ntarengereye kumubwira ukuri ku babyeyi be kandi akiri muto. Noneho agize ikibazo muhire yanyica we, yangaburira ibisiga neza neza. Fred yakomeje kugwa igihumure umwanya munini, nuko mama Keza abonye byakomeje aramuheka amujyana kwa muganga. Bagezeyo umuganga umwe ahita aza kumwakira vuba kuko yari yabonye ko ari umwana wa Nyiramana bakoranaga. Fred bamukoreye ubutabazi bw'ibanze, gusa asigara aryamye ku gitanda. Nuko muganga ahita aza kureba mama Keza, nuko aramubwira ati ese mada, na n'ubu nta makuru ya Nyiramana nyina w'uriya mwana? Mama Keza ati rwose muga, naba nkubeshye, nanjye muheruka agifite ihungabana, gusa nyuma y'irengero rye twarahebye, umuryango ntawo tutashakiye. Muganga ati Nyiramana yahuye n'uruva gusenya pe, gusa uyu mwana ubu yaramukomereye kubyakira kuko yarageze igihe akeneye ababyeyi be kurusha mbere. Ni agahinda gasa. Mama Keza ntiyagize icyo arenzaho, yariturije. Nuko muganga ahita yongera aramubwira ati ariko mada, ushobora kuba uriya mwana utamufata neza, numvise adaheruka gukaraba kandi yari afite n'inzara, utarebye neza azarwara bwaki. Uriya mwana ntabwo umugaburira uko bikwiye, kandi nkurikije ibiganza bye ushobora kuba umukoresha imirimo ivunanye. Mama Keza yatangiye kurya indimi aradidimanga, nuko muganga ahita amubwira ati wenda sinzi neza uko umufata, gusa uriya mwana umwitaho nk'uwawe, kandi uko bisa kose nyina aracyariho kandi azagaruka amaherezo. Ibaze rero asanze umwana we yarafashwe nabi bigeze hariya. Ese ubundi afite imyaka ingahe? Mama Keza yaratekereje abona navugisha ukuri ashobora kuza gushyirwaho igitutu cyo kujyana ku ishuri Fred, nuko ahita abwira muganga ko uwo mwana ari hafi kuzuza imyaka 6. Muganga rero ati rero niyuzuza iyo myaka yo kumutangiza ishuri uzahita umujyana ku ishuri, kandi kuva uyu munsi utangire ubungabunga ubuzima bwe kandi umukorere isuku. Mama Keza ati ibyo ntabwo mbyibagirwa rwose muga, ndabizirikana. Muganga yahise agenda, gusa mama Keza yari afite gushinyagura mu mutima we kuko ibyo yari abwiwe nta na kimwe yari yiteguye gukorera Fred. Nyumva akadomo rwa. Hashize umwanya Fred arazazamuka, nuko bava mu bitaro barataha. Ubwo mama Keza yari ari gutunganya Fred cyane amubaza ibyo yari yigize, gusa Fred agaceceka akamwihorera ntamusubize. Uko yangaga gusubiza Mama Keza niko byamuteraga uburakari, nuko agiye gukubita Fred urushyi ariko arigarura biturutse ku magambo yari yabwiwe. Iminsi yakomeje kwicuma, gusa Fred ntiyarakivuga amagambo menshi, ahubwo yabaga atuje adasigana kandi akigunga cyane. Yari asigaye yishimira kuba wenyine, kuba ababyeyi barapfuye yari atarabyakira. Mama Keza yari asigaye ababazwa nuko Fred atakivuga, ahubwo asigaye akora imirimo ye kandi nta muntu umubwirije. Ibitekerezo bya Mama Keza byari ibi: ubu si umwana ntiyaba amfitiye inzika iteye ubwoba, cyangwa akaba afite icyo atekereza kuzankorera muri we. Yatangiye kujya aziza Fred kutavuga akamukubita, ariko Fred akabirenza amaso kuko yari amaze kubimenyera no kwakira ko ubwo aribwo buzima bwe. Fred yanyuzagamo akajya kureba wa musaza akamwigisha gucuranga, yaza agakubitwa kuko atabaga yasabye uruhushya. Fred yabaye muri ubwo buzima, gusa ashyira imbaraga mu gucuranga, agira anabikunda cyane, ari nako agenda abimenya. Gucuranga byari muri kimwe mu byamwibutsaga ababyeyi be ndetse n'umunsi yababuze. Imyaka yaricumye, gusa Muhire yajyaga anyuzamo akaza kureba umuryango we, akanazana Fred imyenda, ariko yamara gusubira mu mujyi Fred akabuzwa uburenganzira bwe bwo kwambara. Fred yamenyereye ubuzima bwo kubaho nk'umukozi, anabuzwa amahirwe ye yo kuzajya kwiga. Umunsi umwe yacungaga Keza ari gukosora imikoro yo mu rugo, akamwegera akamusaba ko yamwigisha kubara kugeza ku 10 no kwandika, nawe akaza kumuririmbira akanamucurangira. Fred yafataga vuba kuko nubwo yari yarabujijwe amahirwe ye yo kwiga, ariko yabaga abishaka kandi abifitiye ubushake. Fred yamaze kugira imyaka 9, yumva noneho ubuzima araburambiwe, nuko yegera Mama Keza aramubaza ati: ariko Mama Ke, kuki unyanga koko? Nagucumuye w'iki gituma utamfata nka Keza nanjye ngo njye ku ishuri? Mama Keza yahise yumirwa, atangira kugira ubwoba ko Fred yaba agiye kwigaranzura, kandi yaramufatiye runini nko kumukorera imirimo yo mu rugo ndetse no kujya guhinga. Yahise abwira Fred n'umutima mwiza uvanze n'uburyarya ati: Fred mwana wanjye, humura nzajya kugutangiza ishuri. Fred yahise amubaza ati: ryari se ko nshaka kujyayo ngatangirana n'abaziga uyu mwaka? Mama Keza yahise arakara, nuko abwira Fred ati: noneho uzijyane urebe ko bakwakira utari kumwe n'ababyeyi. Mama Keza yahise agabanya ijwi, ahita yongera abwira Fred ati: erega Fred, nitwe ababyeyi bawe kandi tukugenera igikwiye. Mu gitondo cy'undi munsi, Mama Keza yazindutse yitonganya kuko Fred atari yahishije ibiryo ngo Keza ajye ku ishuri ariye. Yahise ajya kureba Fred aho yararaga n'umujinya mwinshi, ahita akubitagura amashuka akeka ko Fred yaba arimo aryamye wenda, gusa Fred yari yagiye nk'iyarubika. Mama Keza yahamagaye Fred aramubura, gusa akeka ko araza kugaruka uko byasa kose. Mama Keza yatunguwe no kubona icyumweru kirinze gishira nta makuru ya Fred, atangira gushakira ahantu hose no kubaza abantu bose, ariko Fred aburirwa irengero. Mama Keza yahamagaye umugabo we amubwira ko Fred yabacitse, nuko Muhire ntiyabitindaho kuko umugore we yari yaramaze kumuteranya na Fred ko ari umwana w'igihomora utumva wigize indakoreka kandi asigaye anywa itabi n'inzoga. Muhire yahise amubwira ati: mureka apfe urwo nyina yapfuye, ubundi umwana w'undi ararushya. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.